Uwiteka akwambitse umudari w'intsinzi. Amen. Umaze igihe uri mu ntambara, Amen. ariko ngo ndarakwambitse umudari w'intsinzi. Oh, Nakira umudari hallelujah. w'intsinzi. Amen. Umaze igihe uri mu ntambara. Oh, haleluya! Iyo umuntu atabarutse yambika umudari w'intsinzi. Amen. Akira umudari w'intsinzi, akira igikombe cy'intsinzi. Amen. Haleluya! Amen. Data, ndagushimira. Data, ndaguha icyubahiro. Data, ndagushyira hejuru. Oh, haleluya! Imana ikoze ibihambaye. Imana itanze imbaraga, bene Data. Amen. Imana itanze ububyutse ku buryo mutabyumva. Hallelujah. Mere kosibone foria. Urakoze, Yesu. Imana itanze ububyutse ku buryo mutabyumva. Amen. Imana itanze ibihe bidasanzwe. Amen. Imana ibohoye ibohoye aha hantu. Amen. Imana ibohoye imitima ya benshi. Amen. Mayide horia, ndabona presence y'Imana. Ndabona ijuru Hallelujah. rifungutse. Amen. Ndabona umucyo wacu. Amen. Haleluya! Urakoze, Mana. Turagushima. Urakoze, Mana. Mama Pasita, Imana ikurinze kurwara urubavu. Amen. Imana ikurinze kurwara urubavu. Amen. Amen. Imana ikurinze kurwara urubavu. Amen. Amen. Nemeko saraboya, kandi Imana ikinga umuryango w'umugisha. Amen. Mereko silibone foria, Imana ikinga umuryango w'umugisha. Amen. Ndabona inyenyeri yawe yatse. Hallelujah. Marabasiyadoshaygadehoria, ndabona umucyo wawe watse. Amen. Nelesovaide mora, kandi ndabona Imana ikwambitse umukandara. Amen. Imana iguhaye ijambo. Amen. Mele kosarabone foria, ntabwo uzakorwa n'isoni. Oh, hallelujah. Nera somene foria, mbonye wari utaritse ibitoki byinshi, mbona birahiye. Amen. Numva Imana yambwiye ngo ni igihe cy'amasezerano. Oh, hallelujah. Urabona ibitoki, urabibona. Abantu babaye ruguru babyita, iyo batarika ibitoki ahantu mu rwina, bigasha birya baganya. Mbonye rero uri urabitarura ibitoki byinshi cyane, mbona birahiye, mbona birahiye. Umva, Imana irambwiye ngo ayo ni amasezerano ufite. Imana ije kuzuza amasezerano. Hallelujah. Imana ije kuzuza amasezerano. Hallelujah. Haleluya! Wowe unkurikiranye, inshuti y'umusaraba, Imana ije kuzuza amasezerano yawe. Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Amen. Haleluya! Haleluya. Haleluya! Haleluya. Imana ije kuzuza amasezerano. Amen. Igihe cyo kugirirwa neza n'Imana cyageze. Amen. Igihe cyo kurengerwa n'Imana cyageze. Amen. Igihe cyo gutabarwa n'Imana cyageze. Amen. Haleluya! Hallelujah. Amina. Numvise Imana ibwira ngo umuntu ugiye kuba yagera muri iki kibanza wese azabona ukuboko kw'Imana. Amen. Numvise Imana ibwira ngo umuntu uza, ngo Imana itanze ububyutse aha, ngo umuntu wese uzagera muri iki kibanza azabona ukuboko kw'Imana. Amen. N'uzahagera arusha azaruhuka. Hallelujah. Bene foria, uko ni uko Uwiteka avuga. Amen. Uko ni ko Uwiteka avuga. Uwiteka aravuga ngo nuzagera aha ngaha arusha azaruhuka. Uwiteka avuga ngo nuzagera aha yarabuze urubyaro azarubona. Uwiteka avuga ngo nuzagera aha yarabuze umugabo azamubona. Uwiteka avuga ngo nuzagera aha baramubenze azabengurwa. Amen. Mu izina rya Yesu. Hallelujah. Mugiye kubona ibintu bigiye kuba. Mugiye kubona ibintu bigiye kuba. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Mugiye kubona ibintu bigiye kuba. Mbonye abantu benshi baza barabuze abagabo, abandi barabuze abagore, bageze muri iki kibanza ngiye kubona mbona bahawe isezerano. Hallelujah. Mpita mbona ibyabo birafunguye. Amen. Mpita mbona bahise bakora amamariage. Amen. Kandi si ukwishima, ndazi ko ayo mavuta Imana yayasize. Amen. Haleluya! Amen. Meko sarabone foria. Kandi imiryango yo kugenda ingendo irafungutse. Amen. Maramasiyadosha, imiryango yo kugenda ingendo irafungutse. Oh, hallelujah. Amina. Amina. Ingendo Anita zo mu ndege zirafungutse. Amen. Meko sarabone. Amen. Kuko wakoreye Imana, Hallelujah. wubasha Imana. Hallelujah. Haleluya! Hallelujah. Ubwo abandi bari mu bindi, ariko uri imbere y'Imana. Amen. Mele sovayigade horia, Mana ishimwe. Amen. Nshuti y'umusaraba, agira ngo ubwire ngo iki ni igihe cy'Imana. Amen. Iki ni igihe cyo gukora kw'Imana. Amen. Iki gihe ni igihe cyo kurengerwa n'Imana. Amen. Ndabona habayeho gusigwa amavuta. Hallelujah. Ndabona habayeho gusigwa amavuta. Amen. Akira amavuta Imana igusize. Hallelujah. Akira amavuta Imana igusize. Habayeho gusigwa amavuta. Amen. My God, horia, hari amavuta Imana imanuye muri iki kibanza. Amen. Habayeho gusigwa amavuta, habayeho gusigwa amavuta nijoro, habayeho amavuta y'igikundiro, habayeho amavuta yo kwemerwa, Amen. habayeho amavuta yo gukorera Imana. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Murumva ayo mavuta? Habayeho amavuta. Habayeho amavuta yo kwemera, habayeho amavuta y'umugisha kwakira, Amen. amavuta yo kwakira. Haleluya. Habayeho n'amavuta y'umuhamagaro w'Imana. Amen. Amen. Habayeho n'amavuta yo gukorera Imana. Amen. Haleluya. Mwakira ayo mavuta. Amen. Mwakira amavuta yo kwemerwa. Amen. Mwakira amavuta y'igikundiro. Amen. Mwakira amavuta y'umuhamagaro. Amen. Amavuta yo gukorera Imana. Amen. Amavuta yo kwakira. Amen. Amavuta y'umugisha. Amen. Imana ibaha umugisha. Hallelujah. Imana ibakingurire. Amen. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Haleluya. Mwakira amakonaki mu biganza byanyu. Mu izina rya Yesu. Nawe unkurikiranye, akira konaki. Maze igihe wifuza imodoka, Imana irayiguhaye mu izina rya Yesu. Amen. Besta pole ya shara. Wowe unkurikiranye, maze igihe uribwa mu nda, maze igihe ufite ibibazo byo mu nda, akira gukira mu nda mu izina rya Yesu. Mekoria bosha horia manye horia. Wari ufite ikibazo cyo gusenya, urabizi. Wari ufite ikibazo cyo kuva, maze igihe uri mu mihango idashira, Imana irambwiye ngo akira gukira. Mekosere horia shara. Wowe unkurikiye online, akira ubuzima, akira gukira mu izina rya Yesu. Leto pere foria shara. Wowe unkurikiranye ushaka ibyangombwa, akira ibyangombwa, Imana irabiguhaye mu izina rya Yesu. Meso meni horia leko brere style horia. Akira ubuzima, Imana iguhaye ubuzima. Akira kubaho pere siri horia. Akira kubaho mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Fata, fata, fata gutya mu gikiriza cyawe. Imana ikurinze kugira ikibazo cyo gusimbukwa n'umutima buri kanya. Umutima ukaza wumva wishitura, wishitura. Akira ubuzima mu izina rya Yesu. Akira ubuzima mu izina rya, akira ubuzima mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguhaye ubuzima. Hallelujah. Imana iguhaye ubuzima. Umutima wawe muzima mu izina rya Yesu. Oh, haleluya. Ufite ikibazo cyo kubabara hano gutya, ubyutse urababara, uratonekara. Ukoreye urabona ari igitero, ni igitero, ni igisigo, ariko Imana ni ubuzima mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ashyira ikiganza cyawe. Data, mu izina rya Yesu, ndatura ubuzima, ndatura ubuzima, ndatura ubuzima, ndatura ubuzima, ndatura ubuzima. Yakire gukira, yakire gukira mu izina rya Yesu. Yakire ubuzima. Urakoze Papa, ndagushimira mu izina rya Yesu. Amen. Akira gukira mu izina rya Yesu. Amen. N'amavi yawe Imana yayabohoye. Amen. Ufite ibibazo by'amavi, Imana yayakijije. Amen. Amavi yaramaze igihe akubabaza rwose. Ariko Imana ikoze ku mavi yawe. Amen. Kandi hari umwana wawe muto Imana irize, umwana wawe ariko uri hariya umutoya, ubwo ni uwo hagati we. Imana imurinze uburwayi budasobanutse. Imana imurinze uburwayi budasobanutse bw'imyuka mibi cyangwa se ibitero by'abarozi. Imana imuhoye uwo mwana. Amen. Ndabona ikiganza kimuriho. Uwo Amen. mwana kandi azakorera Imana. Amen. Ndabona umucyo w'Imana umurasira. Amen. Kandi hari ubwenge Imana imuhaye. Hallelujah. Niyo mpamvu Satani amurwaye, niyo mpamvu Satani amufuhira, ariko Imana iramwimanye Amen. kubera ari mu mugambi w'Imana. Amen. Imana yamumenye ataravuka. Amen. Ndabona ameze nka Eliya. Amen. Ndabona ameze nka Yeremiya. Hallelujah. Imana yamushyizeho kuzaba umuhanuzi uhanurira amahanga. Amen. Umwana azakorera Imana. Amen. Oh, umwana wo hagati azakorera Imana. Amen. Ndabona azakorera Imana. Hallelujah. Umucyo w'Imana umuriho. Amen. Kandi gukorera Imana biri kuri we cyane. Amen. Amarembo yiwe arafungutse. Hallelujah. Bere stade horia maye horia. Haleluya, haleluya, haleluya. Numvise Imana imbwira ngo dukore groupe yo kwinginga. Uku nyine dukore groupe yo kwinginga, amasengesho, amasengesho. Imana imbwiye tuzajya gusengera ahantu mu butayu, ahantu tuzahashaka ahantu mu butayu dusenge. Gusa Imana imbwira ayo masengesho, ayo masengesho ariko Imana izakora. Amen. Kandi turayakora vuba. Hallelujah. Turayakora vuba, ariko Imana izakora muri ayo masengesho. Kuri abantu bajya mu majaride kuryoherwa, twe tuzagenda tujye gusenga, twicara ahantu dusenge, ariko Imana izakora. Mfise Imana itegeka ayo masengesho, imiryango izafunguka. Amen. Kandi hazafunguka ingabire, hari ingabire zizafunguka. Amen. Ni uko Imana ibwiye. Meransodone shayide horia meko sayide horia. Mama pasita, musaza wawe umukuru Pere Stayini Hoya, ndabona umwuka w'urupfu wari uri ku buzima bwiwe. Mari Masiya Noshari, nabonaga isanduku yari yahageze eneraso beneforia. Nta nubwo mwari kuzamenya, nta nubwo yari kuzaba yarwaye cyane, ahubwo yari mwari kuzumva umuntu ngo yapfuye. Kandi abantu bamubonaga ari muzima eno Pere Stayini Hoya. Ariko deraso va Imana irambwiye ngo narasiriwe inyuma. Imana isonye ubuzima bwiwe, uwo mwuka iwukuyeho, urwo rupfu rukuweho, kuko yari kuzaba ari umurozi, yaragiye kumutangamo igitambo, yaragiye kumutangamo igitambo. Kandi ibyo byari bibaye, kandi ibyo byari byihuse, ibyo mwari mugiye kubyumva, ariko Imana irabihagaritse. Imana ikuyeho urwo rupfu rero soperesha eniwini horiya. Imana itanze ubuzima, Imana itanze kubaho, kandi Imana ije kubohora ubuzima bwe. Imigozi ibonye icika. Oh, hallelujah. Hari umurozi yari yaramushyize mu icupa, mbonye iryo cupa rimeneka. Oh, rero hallelujah. soperesha kandi dawasimenegari. Imana igiye kumwubakira n'urugo. Hallelujah. Rekopereforia, Imana igiye kumwubakira n'urugo. Rekopereforia, ayo masengesho yo mu butayu uzasenga arakopereforia, nawe tuzamusengera. Mini winihoria, nawe tuzamusengera. Hagiye kubaho kubohoka kuri we mere kosirigrere, niko Imana imbwiye. Hallelujah. Pereforia, Anita akiri imfunguzo, Imana irakwimuye. Erasobeneforia, Imana irakwimuye. Shadomeniya erasobenehoria ariko plereforia kandoneforia, Imana irakujabukije, iguhaye kugera hakurya. Oh, haleluya! Imana yacu ni hafi icyubahiro. Duhereze Imana yacu icyubahiro. Icyubahiro ni cyawe, Mwami Yesu Kristo. Data, turagushimiye. Tuguhaye Data, icyubahiro. tuguhaye icyubahiro kuri uyu munsi. Uyu munsi tuguhaye neza, tuguhaye ibihe byiza, Nyakubahwa. Tuguhaye icyubahiro kubw'uyu munsi, Papa. Tuguhaye icyubahiro kubw'aya masaha, Papa. Tuguhaye icyubahiro kuje kubana natwe. Tuguhaye icyubahiro kuvuganye natwe. Tuguhaye icyubahiro kuko uzi ibikomeye. Tuguhaye icyubahiro, Papa. Uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Dusengeye abantu bataje, Mana, ubagirire neza, ubwiyereke, ubahe ububyutse mu izina rya Yesu. Haleluya! Urakoze, Papa. Turagushimiye mu izina rya Yesu dusenze twizeye, amen.